nibyagaciro kandi kongera kugaruka ku Kimisagara ku kibuga cyo ku Kimisagara kuri Maison de Jeune niko hazwi cyane hajye haba impano nyinshi zitandukanye z'abakinnyi batandukanye byo turabigaruka hagati aho ngaho tugize ubuntu bwo kubana n'umuyobozi w'ikigo cyahano ku Kimisagara cy'urubyiruko nibyagaciro kwamuhaye umwanya BNB Kigali FM murakoze cyane watwibwira kugira ngo nabakunzi bacu bakumenye nitwa Taremwa Tadeo yego urumuyobozi w'ibikorwa hano ku Kimisagara ni centre ifasha urubyiruko abajene by'umwihariko kongera gufasha abajene kuva mu biyobyabwenge bakiteza imbere mu bikorwa bye bitandukanye by'umwihariko mukoresha sports n'ibindi byinshi bitandukanye ni kuri iyo mpamvu twabonye kuva mu kwezi kwa kane niba nibuka neza hafi amezi agera kuri atandatu ikibuga cyo ku kibuga cya Maison de Jeune cyari kimaze kuza ramaze gushyiramo tapi ariko kugeza kuri uyu munsi ntabwo cyari cyatangira gukoreshwa nicyo kibazo gihari hano kuri Kimisagara murakoze cyane nkuko mwahageze mwayibonye tapirimo ariko urumva contracting company yabi ishinzwe nyine kubaka ikibuga kudushyiramo tapi yarabikoze hazindi kipe noneho ya monitoring ije isanga uburyo babikoze ntago bimeze neza nibonye tapio nyine kuri karite yayo ni ikibazo ikindi kibazo gihari ni drainage uburyo amazi bateguye imiyoboro y'amazi kugira ngo mu gihe cy'imvura iguye ikibuga kidashobora kugira ngo kitagira ikibazo nabyo harimo ikibazo noneho iyo kipije ni ya ministeri y'urubyiruko na ministeri ya sporo baje hano barahasura bavuga ati nyamuneka nk'umuyobozi w'ikigo standard y'iki kibuga ko kimeze uburetse kwemerera abajene kwakinira turabona ko abantu bemeye kugira ngo batushyiremo tapi barabikoze nabi reka tubanze tubasabe bongere banoze imirimo igende neza badukorere official handover ubu ntibirakorwa kuva icyo gihe n'ubu ngubu nibyo nyitegereje baje ryari abo ngabo ndumva iyo kipe baje inshuro ebyiri ya mbere bakisa nk'aho bambika itapi je nigira inama kuvuga ngo noneho reka mpamagare abanyobora ari ministeri y'urubyiruko PS niyo waje na n'umudejo muri minisport baza barayireba bahamagara ndetse no ku mujyi kora ko supervision ni umujyi wa Kigali uri kuyikora baraza hano bahurira hano baraberika ati nyamuneka hari biri kubura ibi nibi nibi none ikipe iragenda bavuga ngo reka baze bateranye ba engineer babo bagaruke ubwo bwari nko mu kwezi kwa gatandatu nje bundi rero mu kwa karindwi barongera bagaruka ngo harimo na DG Solange agaruka avuga ko agiye kuvugana n'ikipe yo ku mujyi wa Kigali kugira ngo bagaruke iyi mirimo iri kuburamo bayikore vuba vuba kubera ko ikigo kigenewe ko urubyiruko rugikoresha nari mfite n'ikibazo muri iki gihe cya vacances ishize abajene benshi babaga bashaka kuzamo hano babona itapi uziko hari icyondo mu by'ukuri byari byiza ko babona itapi igezemo babibonye ari byiza barabyishimira benshi baraza hano bakanifotorezamo none nkagira imbogamizi yo kuvuga ngo nk'umuyobozi w'ikigo turakina ryari ikibuga kirafungura ryari cyane cyane ko nanditse itangazo tugitangira tuvuga n'amezi atandatu yari amezi atatu actually yo gutangira ku kiba cyarangiye tugenda twongera bitewe n'imirimo uko twabonaga ariko ahubwo amezi atatu barabikoze none hasigara kuvuga ngo ntago byuzuye none ndabona andi mezi atatu ashize bataragaruka ngo babisoze kandi imirimo yari isigaye ntago ari myinshi cyane ugereranyije n'ibyo bakoze mbere urebye tapi iri muri kino kibuga rini tapi yakwangiza ubuzima bw'umwana cyangwa bw'umukinnyi urimo urahakinira abakoze ikibuga bagwe kuri tapi bayiguze he yaje gute dore ko atari rini tapi ikwiye gukinirwa umupira so batubwiye ko ari abashinwa ni abashinwa bakoze komande mu Bushinwa kugira ngo ize niyo makuru mfiteho aho yaziye niyo impamvu nayo yahamagaye timu ya minisiteri ariyo ministeri itureberera nk'ikigo ndetse na minisport baje babona ko kwita pikarite ari mbi cyane barayanga niyo mpamvu bavuze ati buretse gushyiramo abakinnyi aba abajene gukinira mu kuko nibakinira mu ubu hagize ibyaha kwangirika wa undi rwemeza mirimo uri ushinzwe imirimo yahise yifashisha ko ari twe twabyangije kandi mu by'ukuri atari twebwe so niyo mpamvu ubu ngubu gifunze tutari kugikoresha kugira ngo abanze akosore ibyo bibi birimo poor quality ya tapio nyine na drainage nababwiye n'uburyo mwabonye mu kibuga ntago kiri flat n'iki kiringani harimo ibahantu hari ibinogo cyo giye nkuko bivuga umuje nakiniyemo nawe mpungenye twabifunze kugira twafunze ikibuga kugira ngo ataza vunikiramo ugasanga kandi biteye ikindi kibazo gikomeye
hafi imyaka ibiri abaje ni badakora sport mwe ni mubona ku ruhande rwanyu hari byo mwabimye cyane biragaragara ku mujene we bayumva ko ibyo yemerewe nyine niba ari kibuga nkuko abibona mbere ko twatangiye tumubwira ni igihe runaka kabona bitangiye kugenda birenze igihe abari imbogamizi ku rubyiruko nacyo nsaba ko abayobozi ari team bishinzwe ku mujyi wa Kigali aba engineers bandi n'abashinwa nabonye company ibyubaka ari bashinwa badufasha kugira ngo nuko igihe tumaze gutakaza n'ikinini ariko ducunguze uburyo umwete nibura indi vacances igiye kugera ikibuga cyararangiye kugira ngo abana bagikoreshe icyo cyagenewe Hari utundi turimashyira mu itapi tumeze nk'udupine tw'umukara nibunaribo wagira ngo twabashyizemo urabona ko ari duke cyane dushobora gutuma umwana atagira ibibazo cyangwa itapi rushobora kuba nziza bizoba baribajijeho yego ngira ngo n'uwintegereza neza uraza kutusanga turi muri ya nguni ya hariya gusa ariho barunze twinshi ahandi hose nta duhari ni nabyo byo twashyize muri raporo igaragaza ibibura mu kibuga kugira ngo kibe cyuzu nabyo birimo hari n'ikintu twasabye ko urabona twegereye impazi hariya umwana akine baro itigwa muri impazi twasabye ko nibura naho badushyiraho na fence nibura metero zingahe ku buryo umwana atazajya akurikira baro nawe ugasanga turamutakaje yirukankira muri ruhurura yego muhe bitandukanye iyi mazu urimo uravuga rimwe na rimwe hari igihe kugibiza igihe gira gutya kaba yagira ibibazo bikaba ndetse byakwegera ku kibuga ntabwo mufite risike ko byanakwegera ikibuga bikaba byatuma icyo kigira ikibazo urakoze kuri icyo kibazo umurenge wacu ndetse n'umujyi wa Kigali ukureba n'ubu hari bya imodoka biri hano bya katapira nuza kugera kanyura hanyura barimo kugenda bahavugurura nishimwe none turimo kubyishimira ko nubwo ikibuga gisa nk'ya nibura imirimo yahari ya kuri impazi irimo gukorwa barimo kuyikora neza cyane cyane muri ibihe by'imvura tugiye kujyamo naho ubundi ko babivugaga ubundi imbere yaho bataraza wabonaga biteye ibibazo ku buryo byagendaga icyo ugasanga ibyo biragenda bisatira na korotire y'ikibwo ku buryo dushobora no kwisanga ikigo cyaguye hirya korotire ariko ubu ngubu sofa abirikarume kubera ko team ndabona ihari njye manyura buri munsi ndeya bari gukora ikibuga cyuje mesire yemewe yo kuba cyakirirwaho imikino oya haburagaho metero 12 mitaze 12 buri buya buryo urabona urebye nkanga uvuga ngo twari twabaze ko nibura cyagera hirya y'iyo nzu iriya nzu ure kubona wewe bisaba rero iyo izo metero tusanga rero harimo abaturage bisaba expropriation ubu mujyi wabivuze ati reka tugende tubiganireho turebe niba hakiri budget ku buryo twa ikora kuko nabwiraga nti kujya kugira ikibuga kitujije mesire yego ni byiza kiba kigenewe urubyiruko ariko nk'ikigo kiba gikeneye nawe kugira ngo kibone amikoro ya maintenance kwishyura umuriro w'amazi ubu rero twujije mesire z'ikibuga byajya byatrakta byatira za chipe ziri muri division ya mbere n'iya kabiri kuza gukoreramo hano kuko yamabwiriza dufite yo barakodesha bakagira amafaranga runaka batanga bityo bikazajya bifasha ikigo kugira ngo nacyo kibashe ko butambike uko twa twapinyo hose mezire za reshyaga harabura hariya hejuru mu urebure gusa butambike nta kibazo kirimo hano hano 90 right 60 70 yariya hariya no byageze niho bitari kuzura so rero iki gikorwa remezo mwagihawe n'umujyi wa Kigali kubera n'igikorwa barimo barakora cyo gushaka uburyo bavugurura hano za cyahafi hahoze ari za cyahafi hahoze ari za dobanira ndagiye atandukanye kugira ngo bazatuze abaturage bagiye batandukanye bivuze ko muzagira umubare mwinshi w'urubyiruko ni kimwasaba kugira ngo urwo rubyiruko binateganyijwe ko mu kwezi kwa 11 bishobora kuba byarangiye ndetse mu kwezi kwa 12 nibura urwo rubyiruko rutazaba rwabi mpfubyi rwo gukora sport by'ukuri turasaba abafatanyabikorwa bacu ari umujyi wa Kigali ndetse n'iyo company y'aba engineer ishinzwe kujya kudushyiramo ni follow up kuri kote yaba kugira ngo bashyiremo imbaraga abantu baze basoze kino kibuga mu by'ukuri babifatiye umwanya numva bitatwara n'ukwezi kuba byarangiye so nicyo tubasaba kuko nk'uko bivuze urabona amazu meza arimo kuza ya etage bivuze ngo hano tugiye kubona population nini cyane nayo bisaba ko n'ikigo nacyo kiba kiri tayari kugira ngo gisporte urubyiruko rwose ruzajya rukenera kuza gukoreramo hano serivisi kuko impamvu iyi projiza n'iki kibuga cyateganyijwe kuba ngo urubyiruko rusanzwe ruhakoresha ariko noneho n'abagiye gutuzwa hano nabo bakeneye gukora sport so iki kibuga gishinzwe kugira ngo kihazemo iyo harmony guhuza urubyiruko rusanzwe n'abaje batuyemo hano bashyashya kugira ngo bajye bakora siporo kongera ni ukuvuga ngo gutura neza ariko banakora siporo bafite n'ubuzima bwiza so byose rero tugomba gukomatanya bo kureba ku mazu gusa ariko bihutisha n'ikibuga nacyo kibe cyarangiye ku twebwe twifuzaga ko
amazu yajya kurangira urede kibuga cyarangiye kugira ngo bature bahita baza gukina. Bwana muyobozi tugana ku musozo niki cyabaye hano Kimisagara mu myaka yo hambere ishize havaga imana nyinshi z'abakinnyi batandukanye bagatangura hari kwa mukubaka igihugu bakina ikipe y'igihugu ndetse n'amakleba atandukanye mune amasho ninga nk'abazinga amazina ngabamwemeregira inshuti abantu nga bamutoka mbara abantu nga bayiranze Jean Claude abantu nga bahegman ngomira kiza abantu nga badolfa kiza hakuba undushyize ndetse nabandi batandukanye mu generation yavu bahangaha hari abasore nga ba Vensa abantu nga ba Seti babyiringiro lag nabandi bagiye batandukanye ariko muri imyaka yavu bahangabona ko nabwo zamanuze kivano byagenze gute mwabuze iki cyafi na Kimisagara ni bakibyara Oya imana zwaziyari zirari ahubwo baba bakiri muri bya bicu bagenda bazamuka ubaho nibaze hano akajya mu division kugeza kuvuga ajya muri ikipe nationale ni urugendo rero ariko barahari turi kubato dukora n'ama federation nubabonayo niyo wabonye n'ikibuga cya basket nayo twari inyuma cyane ariko ubu turafite dufite aba coach batojwe n'aba fatanya bikorwa bacu b'abanyamerika barimo gutoza abana kugira n'izo mpano zamuke handball wayibonye football nayo urumva twagiraga izo mpano noneho bakina no kuri ku kibuga cy'ibitaka cy'ibyondo ubu ngo rero niho dufite mode yo kuvuga ngo itapi nirangira hano dukorane n'abanone tuzamuke kuburyo intego no kuvuga ngo apana babaje ni kuza bakiniramo gusa nta yindi progress oya tushaka kugira ngo mujene akinemo uyu munsi ari kuri point A agende pack hagera kuri babandi bavugaga bari mu ikipe nationale Sajya tubafasha tubegera namwe ama federation namwe nk'abanyamakuru especially nk'i B&B umva muri abahanga muri sport inama zanyu tuba tukeneye kugira ngo twinkopure ibintu byose bigende neza turi mu gihugu kimwe tukeneye ko tugire iyo goal imwe kugira ngo sport yose itere imbere ibikorwa remezo nk'ibi byiza bije harava tugiye kuduhenda wa mwana kuba ko bitazamworohera nibishaka ko mushaka kuzashyira nk'ikiguzi cyatuma wenda wa mwana wo muri bintu bice nyine dusanzwe nafite na mikoro make uko na ba iranze Jean Claude ndibuka ko muri generation yabo bwa kwari kwirya bakimara baza kuvamo bakinyi bakomeye nibyaza koza gutuma hari imana mushaka kwa mwana wenda hari ibindi mushyizo biva ngo kugira ngo uje mu kibuga urishyura nibindi nkabyo Oya urumva ikigo ni cyurubyiruko kandi urubyiruko hano muri police dufite ya ministeri y'urubyiruko mvuga ngo urubyiruko ni umuntu wese ufite imyaka hagati 16 kugera kuri 30 abo yo baje mu hano ntago tubishyuza amabwiriza dufite no kuvuga ngo twishyuza gusa amakipe ari muri division ya mbere ni ya kabiri awe amafaranga afasha ikigo mu kwishyura umuriro na amazi so kandi iyo ibyo biciro ministeri yabishyize irebye hanze uko isoko rimeze urumva nko handi njyango hirye ushobora no gusanga nko kwezi bishyura ibihumbi 400 gukina ukwezi kose mu gihe hano ari ibihumbi cyangwa narenga ariko hano ni ibihumbi 100 na amafaranga make yugeranyije n'ahandi kuko ngo dufasha ikipe yaba rapeli football yaba ari reyo ushobora kuza hano ikitoreza hano nayo mafaranga hari ubu ngubu mu gihe atarahinduka niyo turi kugenderaho ibihumbi 100 ntago rero urumva ntago amafaranga rwose yabuza amakipe kuza kwitoreza hano Ikibuga nako cyuje ibyangombwa ariko niba ndeba n'amazamu ndabona ashakwa naye adakwije ibyangombwa cyangwa atari amazamu nyaya akwiriye kuki amazamu mwesemo kwagira amato muzakina Demitere muzakina gute abantu muzabatoza gute Okay plan ya ministeri ko yari imeze kubera ko ikibuga nkuko wabombere wabambajije cyari kituje mezire bahise ba propose bati kuki tutagira mini foot none tugashyira amazamu menshi ikaba mini foot amazamu nayo dufite ari muri cya kibazo twagize ko twazanye abantu bapima basanga harimo mezire zitari ku nago zuzuye ibi nawe bazongera bisubize batuzane none ntamazamu yujuje neza mezire aha turi ni mu murenge wa Kimisagara wambutseho gato ni mu murenge wa Gitega aha ngari mu karere ka Nyarugenge aha hitwa cyangwa hazwi nko kuri Maison de Jeunes ni ikibuga cyangwa ni ikigo cy'ikigo cy'urubyiruko by'umwihariko aho abajeni batandukanye bakorera sport zitandukanye ya umupira w'amaguru aho basanzwe bakinira hangaha ariko ikibuga kiba kimaze iminsi kidakoreshwa hari ikibuga cya volleyball ndetse na basket ndetse na handball nyuma gato hari gymnase hari yaho ni aho abanyeshuri bagiye batandukanye bigishizwe ibijyanye n'imyuga ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye
So rero aha ngaha akaba hashize imyaka igera kuri ibiri iki kibuga kidakoreshwa kwera ko cyari kirimo kiravugurwa kugira ngo kijye kuri standard ikwire cyangwa cyavanwagamo ikintu kitwa ikibuga gisanzwe cyitaka bashyiramo iyi tapi ariko ni tapi dushingiye ku byo twabonye itapi mbi ku rwego rufatika itapi idakwiriye gukinirwa umupira w'amaguru ikibuga kitaringaniye bona ko gitasijwe mu buryo bwiza ikibuga kidafite standard yujuje ibyangombwa uko byagakwiye gusa ko kidafite ibyangombwa bikwiye cyangwa kitafite metero zagenwe n'amategeko ubundi ikibuga cyemewe n'amategeko kigomba kuba gifite nibura hagati ya metero 70 ndetse na 90 cyangwa 90 na 20 ikibuga rero ntabwo gifite metero cyangwa bezire zikwiye nk'uko umuyobozi w'ikigo cy'urubyiruko hano cya Kimisagara yabidutangarije ikigo rero kikaba cyaregeje gushaka uburyo cyo na n'umujyi wa Kigali bubaka ikibuga cyo kugira ngo abajene batuye muri kano gace yaba gace ka Kimisagara nse na Gitega by'umwihariko muri Gitega barimo barubaka izi inzu zigeretse ahahoze ari dobandi ahahoze ari mukabahizi bagafite gahunda yo kuzakomeza mu karere ka kora mu murenge wa kora sori akomeza muri za ahantu hagiye hatandukanye kugira ngo abaturage bakomeze kugenda mu buryo bwiza cyane rero babakiye ikibuga kugira ngo aba sportif cyangwa abajene bajye abona ahantu bakorera imyitozo kugira ngo gahunda zibe zimeze neza ariko ni ikibuga gishijwe mu buryo bubi ni ikibuga batretse tapi mu buryo butakwiye cyangwa buryo bubi ni tapi twarebye bona ko bagiye bacu bekeranya bakagenda badodadoda bya hato nato yasore ni ikibuga kidakwiye cyangwa kidakwije ibikeneye byose twageje kuganira n'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali umuvugizi w'umujyi wa Kigali atubwira ko iki kibuga gishobora kuzataha mu kwezi kwa 11 cyangwa mu merazi uyu mwaka nyama ni kibuga cyagomba kuba cyaratashwe mu kwezi kwa 4 ariko nyuma yaho umuyobozi w'iki kigo cy'urubyiruko aboneye ko ikibuga kidakwiriye cyangwa kidari ku rwego rukwiriye yasabye ko baza kuza kugikurikirana biza kuba ngombwa ko ikibuga asanga kidakwiye cyangwa atari ikibuga cyo gukinirwaho umupira w'amaguru ese mu kwezi kwa 11 kibuga kizaba cyabonetse cyangwa mu merazi y'umwaka nuko gute tukareba gusa ariko cyaba kibonetse nayo cyamarira abajene ba Kimisagara no mu cyafi ndetse n'abandi bajene bagiye batandukanye ndibonera nyumva ku bwa BNB Kigali FM Kimisagara.